tubahaye ikaze mu kiganiro igihe Spotlight ikiganiro kigaruka ku busesenguzi bw'amakuru ya siporo yaba ay'imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Uyu munsi by'umwe hariko turagaruka ku mupira w'amaguru aho tugiye kwitsa ku ijambo umukuru w'igihugu Paul Kagame aheruka kuvuga kuri ruhago asa nkaho agaragaza ko hari ibibazo byabaye karande muri ruhago y'u Rwanda. Ntabwo ndibuze kuba ndi njyenyine kuko ndi kumwe na bagenzi banjye nge nitwa Ishimwe Israel ndaza kuba ndi kumwe na Eric Tony ukuriye imfura n'umwanditsi akaba n'umunyamakuru wa siporo kuri igihe Tony turakwakiri. Murakoze cyane. Turaza kandi kuba turi kumwe na Nsengiyumva Emi Rwanda ikinege n'umunyamakuru benshi bamenyereye mu gisata cy'imyidagaduro ariko akaba ari umukunzi w'umupira w'amaguru by'umwihariko nawe turamwakiriye. Murakoze cyane. Tugaruka ku ngingo yacu nyamukuru rero mu mezi asaga atatu Perezida Paul Kagame yavuze amagambo akomeye kuri siporo y'u Rwanda ubwa mbere hari ku itariki 14 z'ukwa gatatu 2023 nubwo yashyikirizwaga ishimwe ry'indashyikirwa mu guteza imbere ruhago igihembo gitangwa na CAF cyanahawe umwami wa Maroc Mohamed wa gatandatu. Icyo gihe yavuze ku Rwanda rutaragera aho rugomba kuba ruri ariko yizeza ko binyuze mu mbaraga igihugu gishyira muri siporo amasezerano kigirana na CAF na FIFA ndetse n'izindi nshuti hari icyizere ko urwego ruzatera imbere kandi gihuse. Nyuma igihe gito atangaje ibyo ejo bundi ku itariki ya kane Nyakanga 2023 ubwo Rwanda rwizizaga isabukuru y'imyaka 29 ishize rwibohoye Perezida Kagame yongeye kuvuga ku bibazo biri muri siporo anagaragaza ko bidakwiye gukomeza kureberwa. Mbere yo kwinjira mu kiganiro reka tubanze twumve ijambo ry'umukuru w'igihugu asa nkaho atabariza ibibazo biri muri siporo kugira ngo tuza kugaruka mu kiganiro mu buryo burambuye. Biraruhanyije biragoye ariko tugomba kugira icyo dukora. Ngira ngo byavuzwe kera ni imyaka myinshi twibaza impamvu siporo yaba muri rusange cyangwa ukuntu twayiteza imbere ariko cyane cyane ku mupira w'amaguru impamvu n'imbaraga zishyirwamo ariko umusaruro utaboneka bihagije. Hari uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ngira ngo buriho bukorwa ubu ngubu ko nabyumvise ni uguhera ku bana bakiri bato mu mashuri mato uko bazamuka no gushyiraho ahantu hatorezwa abana bakiri bato mu mupira w'amaguru no kubaha ibyangombwa byose imipira n'ibindi bishobora gukoreshwa muri buri karere cyangwa n'ahandi aho bishoboka cyane cyane bikanyura mu mashuri. Icyo ni kimwe bikazamuka rero gutyo byaduha amahirwe. Icya kabiri ni abarezi. Abarezi ntabwo mvuga abarimu bo mu ishuri risanzwe cyangwa abarezi ni ukuvuga abatoza abantu mbese bumva ko banashaka kuba bagira uruhare mu mikino nk'ingiyi harimo n'umupira w'amaguru ubwabo bafite ukuntu imyumvire yabo itari mizima bihagije. Icyo ni ko nakivuga nakinyuze uruhande nabo ndetse nyirango hari hakwiriye kuzamuka abandi bashya bagenda hari ababimazemo imyaka ubundi byakabaye ari ikintu cyiza kumara igihe ku kazi ukunda cyangwa ukora ariko iyo ukora akazi nibyo witwa kugakunda ugakora ariko ugakorana umuco utari mwiza ubwabyo bigira ingaruka ntabwo ubona umusaruro uko bikwiye. Abantu rero kuva kera imipira ugasanga aho kwitoza bihagije aho gukora ibyangombwa bihagije guha abakinnyi baraho bari mu ndagu bari mu marozi bari mu ugasanga cyangwa gutanga bituga ukuntu bazatugira
umusifuzi ngo bigaho icyo kigatwara nka 50% y'ibikwiye ko babikorwa ntaho uwo mukino wajya nta no ku gihugu bwacyo ntaho cyagana n'uwo mukino ibyo ubwabyo nibyo bintu bya mbere bigomba guhagarara nagiye njya mu bindi byinshi ntabwo nigeze mbona umwanya uhagije ariko ndumva nzashaka umwanya wabyo nkahangana nabyo nk'uko hari n'ibindi dusanzwe duhangana nabyo ndetse bamwe baka nibatareba neza nzaba nabigiyemo bizabagiraho ingaruka ubwo mbatumyeho bikiri kare ntarabizamo kuko nimbijyamo ntabwo nakwemera ibitekerezo by'ubutindi nk'ibyo ngibyo ko bijyaho bikaba ari byo bikoreshwa mu gihugu cyangwa mu mikino ireba twese ireba abadukomokaho ireba ugasanga ni ibintu biraho bibi bitakwiriye kuba bikoreka ndabyumva mu minsi ishize nagiye mbyumvira kure ntawe nigeze mbijyamo ariko ndaza kubijyamo ndaza ku abakoresha ibyo ngibyo baze kuba banyiteguye ndaza kurwana nabo kandi barabizi ko iyo ufite umuco mubi iyo ufite uratsindwa byanze bikunze mumaze kumva ijambo ry'umukuru w'igihugu arakomoza ku ngingo zitandukanye ariko by'umwihariko mbere y'uko twinjira ku ngingo nk'ebyiri zirimo amarozi ndetse na ruswa ivugwa mu mupira w'amaguru ni ijambo rivuze iki ni ijambo mwakiriye mute duhere kuri Tone urakoze cyane kuri njye ni ijambo numvise ritanga icyizere n'ihumure wenda ku bakunzi b'umupira w'amaguru ashobora kuba bumva ko bamwe basaga n'abamaze kwiheba bamwe bumva barahamutse bumva ko ibibazo by'umupira w'amaguru mu Rwanda bidateze kubona igisubizo bisa naho bigoye abenshi bakundaga kugaragaza ko n'ubundi perezida ari ukwiye kugira icyo abikoraho kugira ngo byibuze bisubire mu murongo twongere kubona umupira abantu bishimira twongere kubona abafana benshi ku kibuga twongere kubona amakipe agari u Rwanda yitwara neza twongere kubona ikipe y'igihugu y'ubwayo yitwara neza dore ko nayo imaze igihe idatsinda nkeka ko biratanga icyizere gusa nanone kuri njyewe burya hari urwego baragezeho ukavuga ngo nzemera mbonye biratanga icyizere ariko reka turebe ko koko ari cyo bishaka emi umukuru w'igihugu navuga ngo niwe muntu ufite ijambo rya nyuma rishobora guhindura ikintu icyo ari cyo cyose nawe haracyarimo ku kantu ko gushidikanya no bitandukanye na Tony umukuru w'igihugu uvuze umukuru w'igihugu nshobora gushidikanya ariko iyo uvuze umukuru w'igihugu nkongeraho Paul Kagame gushidikanya birashira kubera ko uburyo ushidikanya ku muntu wibaza ngo nihe handi yabikoze uyu turi kuvuga ni umuntu wafashe igihugu cyari cyasenyutse uyu munsi kiraho kigeze ntabwo nibaza ko agasegima kamwe mu gihugu gafite pourcentage ya zero n'ibice zero ku kazuru icyo nemeranya na Tony ni kimwe abantu barihebye ku rwego rugera kuri mwe hahandi n'ubundi still ndagaruka ndakoresha urugero igihugu kibohorwa muri 1994 mu kwa karindwi na perezida ajya bivuga cyane abandi bantu bari bahari icyo gihe bari mu gihugu umwe imbere babikubwira cyari igihugu cyasenyutse abantu bagiye guhera kuri zeru no munsi ya zeru deje kuko nta kintu na kimwe cyari gihari na football uyu munsi ni football ikwiye guherwa kuri zeru ndetse no munsi ya zeru aramutse abigiyemo cyangwa aramutse abyigiremo nk'uko yabivuze nta no gushidikanya na gukena agira ko nta kantu ntekereza ko katamutwara n'ama n'umunsi umwe umurongo yatanga ndi circle ushobora gukurikizwa ubundi football igasubira ku murongo ahubwo ikibazo cyanjye ni kimwe nuko yavuze ngo abanje gutanga integuza kandi hari igihe umuntu aba yararenze ihaniro abantu bari muri sport mu by'umwihariko muri football y'u Rwanda barenze ihaniro bigeze buryo n'ubundi ntabwo njya kure ni ibintu bibiri yavuze ni bituga n'uburozi n'ubundi style twara ni bituga
bituga yavugaga cyangwa nange navuga umuntu twese tubiziranye uko ari gutanga za ruswa ni amanyanga n'utuntu nk'utwo ngutwo tw'ibintu bifefetse kandi ikintu kibi rimwe na rimwe cyo kibabaje nuko ababikora babatekereza ko watabibona cyabitamugeraho ariko yemugeraho njya nkunda gutanga ingero hari ingero nyinshi bagenda bakaryamana bagatekereza wenda ko abantu batabibonye nk'ubu giye kwibaza impamvu Rwanda wenda rwatsindiwe ihuye nubwo ari gutsindwa kose no gutsindwa ntacyo wabigerekaho ariko imyiteguro y'amavubi koko yahatangaga amahirwe yo gutsinda Mozambique ukajya kuraza abantu muri hoteli iri igiye kurarwamo bwa mbere n'ikipe yariyo yose na mukura ntagaruko yanze kuva mu mujyi ngo ijye gukora camp Pfiria ahantu ituje itari buhure n'ibirangaza wende yitegura aperi cya Lyon Sport ahubwo nuko iyo hoteli eskiri kuri standard zo kwakira ikipe y'igihugu so hari ibintu byinshi by'amafuti by'amanyanga hoteli arabatizwa ku munota wa nyuma ama stade baragerageza bakubaka kimwe cya gatatu cya stade donc habamo amanyanga menshi cyane ku buryo nibaza yuko yashyizemo kuboko aramutse ashyizemo kuboko kwe direct ikintu muziho cyase kintu abanyarwanda twese tuzi kuri president wa republika ikintu kijyanye n'amanyanga cyangwa n'ikindi cyose kitari ukuri ntago ajyana nacyo so aramutse raciye amanyanga nubundi ni naho bishingiye amanyanga niyazana uburozi niyazana izo zabituga aramutse atunzeho agatoki amanyanga gahagarara byabikunze so rero uko nkumvise bisa nkaho ujya guhuza na mudaherano wa Yusufu ni umuyobozi ndetse akaba na nyiri Gorilla FC kina mu kiciro cya mbere beravuze ati nubundi ntibishoboka kuboko kwe kutarimo wowe uravuga uti n'integuza ntikwiye kubaho nayitaza nka icyo impamvu mubwira gutyo nuko bari guteguza nubundi nibo bazanye ibyo bintu nibo babyishye kandi nta uvuyemo okay ndavuga ngo nta uvuyemo Ferwafa ni cyashya itowe ejo bundi president nabwo ni president gusa hari mushyashya nabandi bakeya urumva federation ni cyashya reka twizere mfite akizere gake cyane ariko aramutse ahisazana gashyiramo akaboko attention federation no ishobora no kugerageza kananizwa na ministere twagiye twumva inshuro nyinshi kutumvikana hagati ya ministere na Ferwafa so guteguza ni byiza kubaha cyane ko yanavuze ko nubundi naramukabijemo hari abashobora kuzabigenderamo ni byiza guha abantu amahirwe ya nyuma reka nizere ko nabo babyumvishe ko ari ari amahirwe ya nyuma wenda bagiye kubatizwa ngenda byita kubatizwa bagiye kudubikwa mu mazi bakavamo babatijwe ibintu byose bibashizeho bakazamukana ubushya n'imyenda yera bakavuga ati databuja rwose dore turahindutse naho ubundi abaye ari integuza atanze abantu ntibabatizwe ntibahinduke n'ubundi stirika akaboko turacyagakeneye Tony Perezida Kagame yavuze kuri siporo muri rusange ariko yitsa kuri football navuga ngo ni nkawo mukino n'ubundi uhatse indi haba mu Rwanda ndetse no ku isi muri rusange ariko iyo ugiye kureba ufashe nko mu myaka nk'icumi ishize muri Ferwafa uburyo abayobozi bagenda basimburana biragoye ko hari usoza manda yatorewe yose nugerageje kujya kwegera imyaka ya manda yose induru abari zose ubundi bipfirahe kuko twagiye tubona amazina akomeye y'abantu wakita ko basanzwe mu mupira ubwo ni igihe twabaga twatatse tuvuga tuti nta banyamupira barimo ariko nabo baraje bafatira urugero kuri Olivier Nizeyimana ejo bundi wari muri Ferwafa ntiyasoje manda twagiye tubona abajenerali b'abantu bavuga ngo baratinyitse bafite igitinyiro icyo gitsure cyabo gishobora kugira ibintu gihindura ariko bose bakubiseho barataruka bipfiraho ubundi wenda mu rwego rwo gusasira igisubizo ntanga kuri icyo kibazo warumbajije ndahita mijyanisha n'ikibazo twari twahereyeho nyeka ko hamwe navuze ngo icyizere cyanjye ni gike ndagishingira kubera ko ntabwo ari ubwa mbere perezida avuze kuri siporo utangira wabivuze ko muri y'amezi atatu yagiye abivugaho ariko nta n'ubwo ari n'ubwa mbere 2013 yigeze kuvuga ko abanyarwanda umupira wabananiye agaragaza ko impamvu wabananiye atari uko batawushobora ahubwo mu buryo batsindwamo bigaragaza ko nta bushake burimo mu byo bakora aho hari 2013 anavuga ko ari nibishoboka bashaka amateleviziyo akajya bareba ibintu imipira yo hanze y'ahandi nyuma yaho y'imyaka ibiri hafi itatu u Rwanda rwasezerewe na Congo Brazzaville murabyibuka ku muri aperi ya Dedi Birori nabwo icyo gihe perezida agize icyo abivugaho agaragaza uburyo abantu bakora amakosa
mu bintu bitumvikana ukibaza impamvu bikakuyobera naho ngaho byagaragazaga ko hari uburyo ashebuye abantu ariko nta cyakozwe icyo gihe mu bayobora umupira cyangwa se mu bayobora siporo mu Rwanda ahandi hantu yongeye kubivugaho byibuze ni nyuma ya cyane nabwo yabivuze aravuga ati byibuze ubwo Rwanda rwamaze gusezererwa na Kongo muri cyane muri kimwe cya kane aravuga ati nubwo mwamwatsinzwe nizere ko byibuze mwatsinzwe mwahatanye burya hari ugutsindwa ariko nanone hari ugutsindwa ugaragaza ko byibuze wabuze amahirwe kuko mu mikino bibaho cyane cyane mu mupira w'amaguru urabyibuka nanone mu 2021 yakira ikipe y'igihugu yari ivuye muri cyane nabwo yabivuzeho agira inama abakinnyi ababwira ku bintu by'amarozi na ruswa n'amahane mu kibuga abwira ko burya nta mpamvu yo kwijujutira icyemezo cy'umusifuzi icyo yafashe n'ubundi ntabari bugihindure ariko usanga n'uyu munsi turabona umusifuzi afashe icyemezo abakinnyi bararwana bagaragaza kutumvikana kandi wa mugani ntacyo bagiye guhinduraho usanga ni ibintu bikwiye nkeka ko niba rimwe yazakoresha umwiherero w'abantu bo muri siporo nk'uko tujya tubona abayobozi bakuru b'inzego zitandukanye z'igihugu bafata iminsi ibiri itatu bakajya mu mwiherero bakaganira wenda agatebe akihangana agafata umwanya n'aba muri siporo abakinnyi bamwe bakuru bahagarariye abandi abayobozi akicara hamwe tukagira indangagaciro zigomba kuturanga nk'abanyarwanda muri siporo aho niho ntajyanamo nawe bakajya kuganira iki ndajya kuganira iki nawe deja wamaze gukora icyaha wafashe dadi ibirori wafashe dadi etekiyama umwise birori deja wakoze icyaha ntago kikiri ikosa ufashe umuntu wiyitirwaga izina ry'iri kongomani umukubitiyo hiri nyarwanda kugira ngo pasiporo yiboneke mu buryo bw'amanyanga ari wowe wari no muhaye pasiporo niko kuboko ko ngiye ntegereje icyaha cyitwa icyaha cyo muri siporo kireke kwitwa ikosa noneho nihasigaramo abantu bari clean ku byaha turibuze kwicara noneho tujye mwiyo niba ari no mupira bo ngabo bari clean batazi turajya mwizo ngando uvuga tuzana abantu muri FIFA na CAF yavuze ko ari abafatanyabikorwa benshi nibyo bintu bitubihuza nk'iki kibazo cya Dani Rikumana uhamagaye ejo ni mu ikipe y'igihugu ntagarwa gusa aje gukina imikino ya Yapko aza yitwa kwa Rumurundi ubundi ejo mu nyuma mezi abiri ahindutse umunyarwanda wuzuye ikibazo mu Rwanda n'ababyeyi b'abanyarwanda kuko ayo makosa ashobora kubaho ko ashobora gukinira Rwanda n'ubundi afite ibyangombwa by'u Burundi n'ukubera icyo ashobora kuza kugaragaza ko noneho afite iranga mu Rwanda kandi nta yigeze agira aho rero nyine niho nkubwira ngo ibyo biganiro usaba ko Perezida wa Repubulika cyangwa se ofisi yitegura mu bantu ba siporo by'umwihariko football nako nabwo ari football gusa na basket na volleyball ejo bundi byarabaye nabwo twararika abantu n'ubundi bikarangira dusezerewe basket byirirwa bibaho ntago ibyo biganiro ari byo bikenewe kugeza aka kanya uwakoze icyaha yumve ko akoze icyaha kandi akiryozwe aho bipfira nitwe mu itangazamakuru twirirwa twumvisha abantu ko rwose umuntu wakoze icyaha muri siporo aba yakoze amakosa hari ukuntu ikosa rwose ryo muri siporo atari icyaha cyitwa icyaha gihanwe nk'icyaha uwakoze ikosa akosorwe uwakoze icyaha akiryozwe nitumara kujya mu iyo sisiteme ndenda nkumenyeshe ko noneho icyo gihe kakaboko ka perezida nzaba nkabonye ndetse nsubiye n'inyuma no kubyo Tony yavugaga nujya kureba inshuro zose perezida yavuze ku mupira nta na rimwe yigeze avuga ngo noneho ndaje noneho ibi bintu ngiye kubye buri gihe ahoraga avuga ati ubona ari nk'abantu yahaye urabona hari simbizi wenda nuko nka Israel nta mwana afite byamugora kubyumva ariko reka biganire na Tony hari igihe uba ufite umwana mu rugo ukabona uko ukwangana imyaka ageze mu cyangwa natwe twabayeho abana ugatangira kumuha uburenganzira ukamubwira rero ujye ucana televiziyo ureba amasaha abiri ujye kuryama n'ubyo ukongera urebe televiziyo hanyuma nk'isaha imwe ubundi ukora itidi watangiye kumufata nk'umuntu mukuru iyo rero wa mwana umuhaye iyo shansi ejo agacana televiziyo waza umunsi wose ugasanga yiriwe areba televiziyo nta itidi yakoze ntiyigeze aryama ejo bundi ugasanga nibyo yasubiyemo n'ejo bundi none utangira urongera ukamusubiza ibwana ndende nkumenyeshe ko ayo makosa yose turimo kwigaraguramo uyu munsi 2023 ntabwo yigeze abaho twagiye muri kani twemye manamana yitwa manamana ndetse na yabayeho datem kubera ni ugiye no kureba
ugiye no kureba nibihe twari tuvuye mu byari bigoye kuyavumbura byoroshye ariko uyu munsi byarakomeye kubera ko ubu noneho biri izi isi yabaye umudugudu tekinoloji iroroshye kanaka ahavuka ni ibintu byoroshye kirage byari bigoye washoboraga gufata umuzerwa ukamwita umunyarwanda sibyo ko byari binagoye gutandukanya umunyarwanda n'umuzerwa bitewe n'ibibazo igihugu cyari kivuyemo kumunya umunyarwanda ajya gutura muri Kongo byari byoroshye so kumuzanira ukamwita umunyarwanda byari iza ariko uyu munsi biragoye so 2003 byarashobotse ntago byashobotse kuberako yari siza kayizari wenyine byashobotse kuberako yari system ubushake bw'igihugu igihugu muri rusange cyari kiri kwiyubaka kivuye muri genocide cyakumva ko igihugu cyagiye mu gikombe cy'Afrika byari bivuze ikintu kinini ku gihugu cyane n'uyu munsi rero na president wa Repubulika avuze ngo noneho ngiye kubyigiramo bivuze ko bigiye kujya mu mirongo migari y'ibintu areberera hafi naramukaje muri ibyo bintu akabigira imirongo akabishyira mu mirongo migari by'ibintu areberera hafi yaranabivuze ejo bundi yaravuze ati ngewe najyaga mbyumva ariko nkabyumvira iyo kure sinshake kubijyamo akanabivuga ariko akabivuga ari ibintu yumviye kure uyu munsi arabizamo mesherizami uri buze noneho kumva umuriro waka hano nta kosa ryongera kwitwa ikosa hanyuma noneho bya biganiro Tony yasabaga bizajya ntibyabera kuri muhazi byabera ku kivu byabera iwawa bizaba afazari tuzatumira abantu bo muri FIFA na CAF baze batwigisha umubigisha batawuzi bushyashya bawige bige maze aho bijya gupfira harabanyamakuru ujya kumva aravuze ngo kwa munyantwari ngo buriya yabura gute Ferwafa ngo ntagaze amayeri y'umupira kajya amayeri y'umupira barayonga amayeri y'umupira barayiga munyantwara azajyamo abanze agendere ku bunyarwanda yanga ikibi ku munyarwanda ubundi ni umuntu ukwiye kuba yanga ikibaho kiva kikagera ni yanga ikiba akarwanya icya azamenya umupira kuko umupira urigwa kandi wigirwa hano hanze urigwa rero ntago umupira ari amanyanga wenda ubu emi yaranabikubumujeho kuri ubuyobozi bushya bwa Ferwafa gutorwa kubijyanye no kuba abaheruka muri Ferwafa kubona gusoza manda zigorana nkeka ko nicyo ngicyo nanone cya mbere bakagombye kuba bakora kubanza kumenya umupira bajemo umeze ute ukora gute ku buryo hahandi aho navuga ngo igitutu kiba cyabaye cyinshi bakamenya ko bagomba kukihanganira kuko ibintu bajemo biratandukanye batumva birabashyuhanye bakumva ko ari wo mwanya wo kwiruka oya bakagombye kuba banza kubimenya ikindi nanone umupira wacu warinjiriwe winjiriwe gute harimo kunanizanya harimo kunanizanya harimo ubuswa kunanizanya gute se nawo ni ubuswa n'abaswa umuntu ntananirwa no kuzuza ntushobora no kurekita umukinnyi mu buryo buri international donc wuzuze aba bayesigi bose b'amakipe ubabwiye ngo barekita umukinnyi byago muri ministeri usibye kwabwira ngo mudome amafaranga twishyure guhoza kinira urwanda ministeri gatire kurama miliyoni kajugunya hari abagabo umuntu akaza gakina match imwe igitego zero ubundi bagahita burirwa umuntu w'imyaka 35 murekrita muri equipe nationale iyi ngiyi ni academy y'abasaza baza gusaziramo nyeka ko rero Tony ntago winjiriwe uko guhuza hagati y'inzego zose zireberera umupira haba ku rwego rwa ministeri haba ku rwego rwa Ferwafa n'izindi nzego n'abandi bafatanya ibikorwa dore ko siporo yacu usanga igomba kubamo gukorana hagati y'inzego z'ibanze za leta n'izindi bitewe n'ibyiciro tugira mu mupira nkeka ko hagombye kubaho imikoranire kwa kunanizanya ntikubeho buryo biroroshye kunanizanya mu buhe buryo wenda ndaza kubisobanura usanga nk'abayobozi bamwe bagiye basohoka muri Ferwafa gisuka impamvu zabo bwite ariko ntabwo ari impamvu bwite hari aho bagonganye na kanaka mu rwego urumeze gutya haraho ku nyungu zande haraho akenewe amavugururwa kubera ko kanaka nyine idatari mu murongo araza kuvamo na mu buryo budasobanuwe buryo nibwo byaba bikwiye nkeka ko ako kavuyo kari muri siporo ni ngombwa ko ahubwo hashyirwaho umurongo ufatika abantu bagomba kugenderaho aho kugira ngo uyu munsi uzane kanaka natangira kubivanga kandi ari we wamuzanye umubwire ngo agomba kuvoka n'ubundi uzane undi utahaye umurongo aho niho dukeneye kugira umurongo tuvuga ngo perezida wa Ferwafa naza cyangwa komite nyobozi ya Ferwafa niza iraza gukora ibi ngibi irasabwa ibi tukagira fondation kuko ntabwo tuzirukana perezida ngo amaze imyaka ibiri adatsinda kandi nta n'ikipe dufite Tony reka nkubwire ibintu uri kuvuga
nibyo ndemeranya nawe akavuyo karimo ariko umuti ntago kuye ku ntago uri buze gushakirwa mu gukuramo akavuyo kuko ntikazigera kavamo tukiri uko tumeze uko nico njye kugusobanurira sport ni science my dear sport irigwa sport igira abahanga ntago sport ari ikintu toragura ngo emi na rumunyamakuru kugihe ngiye kuyobora Rayon Sport never sport irigwa ifite uburyo yigwa sport igira ama stage sport uhera mu Rwanda ukajya Burundi ukajya muri Afrika ukajya muri CAF ukajya muri FIFA ukagira experience ukazukaba wayobora umupira w'u Rwanda ufite experience so dufite abahanga sinibaza ko his excellence yagenda akajya muri Banque Mondiale agakura y'umuntu akoraga muri Banque Mondiale ngo aze gufasha igihugu ntagaruko abatabibonye ko umuntu akeneye muri domaine runaka kandi ntago bibuza ko uwa muntu yakuye muri ntago uwa muntu yakuye muri Banque Mondiale ahitaza ngo abe ministre iteka ryose harigeza akayobora ikintu ishami runaka riri technique cyaza akayobora ikintu runaka kiri technique ntabwo bigoranye ko twa EDR hari naho tugenda bakabantu bakagenda bakazana umunyamahanga akaza akayobora ikintu runaka kiri technique dufite ibikorwa runaka biyobowe n'abantu n'abanyamahanga hano mu Rwanda kuri twabona nka Ferwafa iyobowe n'umunyasenegal bibaye ari byo bishoboka umunyasenegal azaza akayobora Ferwafa neza mu buryo bunyura buhuje donc mu buryo bwa kinyamwuga ano mako ibi byaha njye nabwo nyibyita makosa ibi byaha bibera muri Ferwafa bigashiramo nta makosa kuko nta wigeze abihanira namo ni ibyaha ibyaha bitarahanirwa ntabwo byitwa makosa ahubwo ni wari ikibazo inzego zishinzwe gukurikirana ibyaha ziraye muri Ferwafa zikinjiramo byanyabyo hafungwa hasigara mbarwa niyo mpamvu mubwira ngo ni ibyaha ntago ari amakosa ntago icyaha kitakurikiranwa kiba cyahindutse ikosa kiba kikiri icyaha so bibanye ngombwa bagasanga umunyasenegal ashobora kutaza ngo yobore Ferwafa nk'uko ubivuga ariko ashobora kuza agashingwa competition muri Ferwafa niya fondation ashobora kuza agashingwa agashingwa ibingi byo kuzamura abana ariko ngira ngo emi ashobora kuza agashingwa arbitrage dufite DTN mu Faransa ariko uzate uza gute abakubwira ko nta projet wenda ziyari voilà aho niho mfite ikibazo DTN aza gute abarekrite gute n'umuntu twigeze kugira DTN utarize iby'umupira wiberaga mu bubirigi matonge no kuri passport utamenya neza ivugwaho byinshi wiberaga matonge umuntu aragendera muzana kubera umushahara wa miliyoni 5,200,000 buri kwezi araza kubita imyaka ingahe muri Ferwafa ari DTN kuza hano nkicara mu gihe ntago bingira umunyamakuru wa igihe ushobora kuba ndi mu gihe ndi umumami ntashobora kwandika inkuru no kuba waranabyize daye ntago bikugira umuhanga muri ibyo bintu ko tuza abantu benshi bize ibintu ariko batabishoboye uwo mu DTN tujye kureba aba DTN twagiye tugira twabaha ibihugu bingahe by'umupira ngo akajya kuba DTN mu ibyo bihugu ese ni iki gihugu twagiye dukureyo directeur technique igihugu gifite development runaka tubareza Maroc tubareza Tunisia tubareza Misiri kandi no kujya kurenge muri Afrika twaragiye dufata DTN muri Maroc turavuga tuti nkuko duhayaringa bari mu beza muri kaminuza tugende tuzane mu DTN muri Maroc tumuzane hano mu Rwanda uko yafashije Maroc development anayidufashe mu Rwanda attention Burundi bushobora kuba butanagira DTN uyu munsi biturusha development ngira ngo ahari bishingiye ku kuba bafite systeme yubakitse neza turaza kugaruka wenda kuri iyo ngingo mu kanya kari imbere nyuma y'ijambo Perezida Kagame yavuze abakoresha imbuga nkoranyambaga abanyamakuru abantu benshi bariruhukije baravuga bati no kubivugaho urumva nyuma y'igihe yavuze ko abanyarwanda wabashakira amateleviziyo bakajya birebera imipira yo hanze ariko no kongera kubivugaho ngira ngo ni message ikomeye ku banyamupira abayobozi babo ko nibura hari ibintu bishobora guhinduka ni nako bimeze rero hari abo twaganiriye bagenda baduha ubuhamya cyangwa se uko bakiriye iri jambo ry'umukuru w'igihugu barimo Kayiranga Jean Baptiste ni umutoza yanyuze mu makipe atandukanye arimo Kiyovu Sport na Rayon Sport ndetse yanatoje amakipe y'igihugu mu byiciro bitandukanye twaganiriye we n'umufana wa Rayon Sport n'ubundi Migambi Gerard batubwira uko bakiriye iri jambo reka tubanze tumumve turagaruka mu kanya gato ndashima Imana ko ku gihe nk'iki nyakubahwa Perezida wa Repubulika avuga ngo agarutse ngo mu mupira kuko ngira ngo muribuka ko hari igihe yigeze avuga ngo mbivuyemo rero ni buriya umukuru w'igihugu niwe mutwe w'igihugu
iyo umutwe uvuye mu bintu urumva n'amaguru ntabakora amaboko ashobora gukora ibyo amaguru yagomba gukora rero reka dutegereze ubwo agarutse ntekereza ko ubwo hari ikintu kizahinduka niko ntekereza rero uruhande rumwe yabivuyemo hanyuma buri mupira nyine ugenda uko buri muntu wese akoramo ibyo ashaka ariko niba agarutse ntekereza yuko none hazabamo igitsure nk'uko mu zindi domaine zose zitari football cyangwa zitari sport kuko numva n'izindi na za vole na za basket uba wumva barira rero niba ibintu byose bigenda neza mu Rwanda noneho muri sport ugasanga kandi president ntekereza ko ari cyo kintu yavuze ngo mbaye nkivuye magira n'abanyarwanda bashatse bajya baburebera kuri televiziyo rero ubwo umutwe w'igihugu uyobowe na nyakwa president wa Repubulika nk'umutware ikintu cyo ayategeka cyose akagishyizeho ijisho n'abandi bakirimo baravuga ngo ubwo perezida agiye akurikira iki kintu ntekereza ko batinya kucyonona navuga ko munsi ye hari abandi bantu bashinzwe sport abo nibo yagomba guhamagara akababwira ngo mbahaye tashe mbahaye igihe runaka mugende mwifashishe aba abakenewe kugira ngo icyo kintu kigende neza nk'uko mu mihanda bazana company zikora imihanda baziga gutsindira amasoko hari abantu babizi babirimo babibamo ibyo bintu ku buryo babaza ukuntu babikora ni ijambo ryanshimishije kuko yavuze ikintu gikomeye urumva ni n'umubyeyi wacu ni umukuru w'igihugu cyacu ni umuntu tureberera twese yego wenda biranababaje kuba byarindira ko ari ujya kudufata icyemezo kuko hari n'abandi bari babishinzwe bakabaye babibona kurindira rero yuko bijya kumugeraho kuko nawe akajya kubivugaho akajya kwemeza ko biriho ni ikintu buri twese turi mu mupira dukwiye kwigaya ababa twaba mu buyobozi twaba mu bakunzi b'umupira mu siporo muri rusange natwe dukwiye kwigayaho ariko nanjye nemera nizeye yuko ubwo bivuye no kuri we bigaragara mbega ni nkaho ikibazo urabona iyo umuntu arwaye akaba afite nk'ikibyimba kikabyimba kikahisha kikagiraho kimeneka buya ni nkaho navuga yuko ikibyimba cyacu twari dufite gisa n'icyamenetse nge sinarindira ngo abe ari na uza kubidukorera ye nibyo nkuko yabivuze nibyo rwose bizanakorwa ahubwo n'ababishinzwe n'abashinzwe umupira w'amaguru batukurikiza amategeko nkuko agomba gukurikiza sibo gusa twaganiriye kuko na myugariro w'ikipe ya Gor Mahia yo muri Kenya Bayisenge Emery akaba n'umushyinyi w'ikipe y'igihugu Amavubi yatubwiye uko yakiriye ijambo ry'umukuru w'igihugu kameme nyine ni message batanze muri makina wararambiwe reka mbivuge gutyo kuko n'ibintu bivugwa ma radio sometime bakavuga bafite facte urumva mbese nayo bimaze kumurambira so ni message ikomeye hamya ko wenda yageze ku buryo wese ireba so navuga ko ari igihe rero cyo kuvuga ko bagomba gukora batikoresheje kuko nimba umusaza ya nawe biba bimaze kumurenga kameme ariko haracyari igaruriro so ni message nziza ni message even ku bakinnyi kubashinzwe umupira w'amaguru aba kubatoza kuba president ama equipe so ni message yo kuduhitura reka mbivuge gutya ariko ni message navuga izi igihe kandi message nziza so buri wese rero ngiye ku giti cyanjye ibyo byose wenda bivugwa hanze ndibaza ko bigiye guhinduka nyine mfite icyizere nyuma yo kumva aba bagabo ngira ngo murumva ko bafite icyizere ko ibintu bishoboka ko hari igishobora gukorwa ngira ngo tugenda tugana no ku musozo kuri mwe mpere kuri Tony umva ari iki gikwiye gukurikiraho ririya jambo rikwiye gukurikirwa ni iki mu buryo bufatika mu buryo bw'ibikorwa ku ruhande rwanjye ndabibona mu buryo bubiri uburyo bwa mbere ni uguha agaciro cyangwa se uburemere ijambo ry'umukuru w'igihugu kuko abafite inshingano muri siporo mu Rwanda by'umwihariko abafite aho bahurira n'umupira w'amaguru kuko niwo watunzwe agatoki cyane kandi ubona ko ari nayo siporo navuga isa n'iyasubiye inyuma cyane yego wenda bishobora kubiterwa n'umubare w'abanyarwanda bayikunda buryo iyo ikintu kijemo umubare munini usanga abantu berekana ko byacitse wenda kandi ushobora gusanga araho byacitse kurushaho nkeka ko cyangwa se numva ko baramutse abo ngabo bafite umupira mu nshingano ubagize ibyo batangira gukosora none mbere y'uko perezida wa repubulika ubwe yiyizira byaba byiza kurushaho izo mpinduka tukazibona tukaza kubona noneho muri shampiyona y'u Rwanda arimo guhangana atarimo bya bimwe bamwe bavuga ngo ni otani byo guhana amanota
byo kwitsinisha imisifuri igize iki ibyo bitukirije abazabo ibyo byose ku buryo umupira byibuze ubona ko abantu nyine barareba ibintu bisobanutse bisomeka umuntu akava mu rugazi ko agiye kuri umupira atazi kuri burangire aho kugira ngo agende avuga ngo ngiye kureba ibitego n'ibingahe kuko yamaze kumenya ikipe itsinda icya kabiri rero nkeka ko none hari nacyo gikomeye ubwo abagisigaye no kubona nta cyabaye ahubwo umukuru w'igihugu bwe akiyizira aho ngo nta na byinshi nkeneye kuvuga nuko ubwe nyine tuza kubona kwa kuboko kwe muri iyo sport cyangwa muri uwo mupira w'u Rwanda tukaza kubona nyine byibuze uyu utari gukora gutya ari ku ruhande utari gukora gutya ari ku ruhande sport igomba kugenda muri uyu murongo mu ijambo ry'umukuru w'igihugu navuga ngo hari ikintu gisa nkaho cyanteye inkeke atangira ijambo yavuze ko bigoye ariko atari byo kurebererwa atangira agaragaza navuga ngo ibice bibiri bisa nkaho sport ikwiye kubakirwaho cyambere yavuze ko ari kureba muri development y'abana uko abana bazamuka bya byiciro bitandukanye mu minsi ishize ngira ngo hari inama nyungurana bitekerezo yabayaye muri sena ihuza hamwe abasenateri n'abandi bayobozi b'amafederasiyo atandukanye yose za Ferwafa za Ferwasi Ferwaba za Ferwahandi zose ariko urebye presentation zikorwa bya bintu biri mu mpapuro na ya reality iri kuri tele uravuga uti ibyo ntabwo bishoboka mu mpapuro wagira ngo turi nka Brazil ni nkatwe dufite pepiniere ishobora kuba yahereza tara Afrika yose mu mikino ihamagarwa na Sena ariko wagera kuri tele ukabibura ntabwo ufite impungenge kuri icyo ko wenda bashobora kuba baramubeshye nkuko byigeze bigenda kuri PM akabwira abanyarwanda ko stade yahuye igiye kuzura ariko tukaza kwiretruva turi kurwana intambara muri CAF stade itemewe reka mpere kucyo Tony yarasoreje wenda mpite njya no kwicyo ngicyo biroroshye maze kumva ibyo abagabo bavuze uri ari Kayiranga ari Migambi ari Emery n'abantu nzi cyase nawuzi ako by'umwihariko bose bamaze igihe kinini mu mupira iyo bavuze gutya nigeze no kuyumvira mudaheranwa Hadji wahoze ubivuga Hadji ari vice president w'inzibacyuho ya Ferwafa avuga ati kubishyira ku murongo byaratunaniye ubwo mwumvishe Imana attention yari vice president wa Ferwafa mu nzibacyuho niba vice president ubwe akubwiye ko byamunaniye ex vice president ko nubwo ari nzibacyuho ariko yayoboraga Ferwafa akubwira ko byamunaniye nge nta mwanya wa mwanya president rwose yahaye abo bantu integuza yanteguza yabahaye ano ubu butumwa uburyo abantu bakiriye ijambo rya president ku mbuga nkoranyambaga n'abanga batwavugishe ntekereza ko baje benshi bakubwira nk'ibyaba bavuze bigere kuri president wa Repubulika abifate nk'intabaza twe turi gutabaza abanyarwanda bari kumutabaza bari kumubwira bati iyo nteguza yihorere ngo yintu uko kuboko turagukeneye ibyo nteguza kuraho dore Hadji ubwe nagwa urugero Hadji ni vice president ex vice president ukubwira ati byari byaratunaniye amazi imyaka igiye mu mupira yashinze ikipe yabaye muri Rayon Sports ni nubwo akabari yasubiye muri Ferwafa kuko yigeze kubamo nibaza ko n'aba president wa Ferwafa batondetse ku murongo kabaha interview bakubwira nk'ibyo Hadji yavuze so niba abo n'abayobozi b'uwo mupira bavuga the same thing nk'icyo abaturage bavuga igisigaye nyakuba president rwose turakwisabiye nk'abanyarwanda izo ntego byihorere wihineguza abantu shyiramo kwa kuboko ukora ibyaha biryozwe wakoze amakosa akosorwe cyangwa sahanwe urumva hanyuma umupira wongere ubeho wahoze uvuga uti utanze urugero ruto n'akantu gato usibye muri sport nta handi biba ko umuyobozi yabeshya abaturage ngo igikorwa remezo runaka cyaruzuye kitaruzuye ngo bazamwihanganire usibye muri sport ntabwo ushobora kubeshya ngo ibitaro bya runaka byaruzuye bitaruzuye ngo nurangize umara wundi mwaka ko ntabwo ushobora kubeshya ngo inkingo za covid zageze ikanombe zitarahaguruka muri Amerika ngo umve ko bazakwihanganira so usibye muri sport kubera icyo exception ya sport nuko aho handi president aba yatunze mitoroshi afitemo kuboko turakeneye uko kuboko no muri sport naho ngo nashakaga kujya integuza zimwe reka nigarukire rero kuri kucyo warumbajije uti nta mpungenge z'uko raporo zitangwa zazituzuyemo ibinyoma
automatically yes. Raporo z'abayobozi benshi hano ntago mvuze bose z'abayobozi benshi hano by'umwihariko mw'ibintu byitwa imyidagaduro n'imikino zibamo ibinyoma ni hahandi Jimmy Mulisa azajya azaba ari bu president muri FIFA bahita bamujyana ku irebero ku kibuga cyiza ariko ni mu by'ukuri tuzaho yitoreza tuzaho abaye kandi tuzi ko yakomanze muri Ferwafa aravuga ati dore mfite abana banaba ni hahandi umuntu azaturuka hariya kubera ko president wa Repubulika ari buhagere kubera ko hari umuyobozi runaka ukomeye uri buhagere bamukarabye bamuhe uniform bamusige bavuga ati dushaka gushyira sports scolaire guteza imbere sports scolaire bafata abana bavuye ku ishuri amabisi bayayobye bayajyane muri leta baba kubita utwenda rimwe na rimwe itanabakwira bajye mu kibuga ngo sport ngo abana rwose urabona ko byahe ukuri kurahari ibibuga byahinzwemo dodo ibibuga byarasenywe ariko muri raporo bashobora kukubwira ko nta kigo kidafite ikibuga bashobora kukubwira ko buri kigo kigenerwa ingengo y'imari runaka yo gukora sport ako se bayikorerahe ko hari ibigogo byinshi bitagira ibibuga ko hari ibigo usanga ari ibigo bitanu bituranye bikinira ku kibuga kimwe so nkuko nta yindi raporo bashobora kubeshyamo president wa Repubulika nizi raporo zo muri minisport nizi raporo zo muri Ferwafa nizi raporo zose zijyanye na sport biyeranje zijyane na reality sino nibyo nakubwi nta muntu ugibeshya president ngo birangiriraho ndi sur ko bitazamugora kubatahura kandi nkuko n'ubusanzwe akunda kubikora koke ni kenshi nta kintu nzi kigeze kimunanira yakigiyemo isi navuga ngo aho igeze aho igana umupira w'amaguru urayoboye wabyanga wabyemera urwanda nk'igihugu navuga ngo cyubakiye ubukungu bwacyo ubukerarugendo sport nayo ni ikintu ni igikorwa cyahanzwe amaso cyane iyo urebye imbaraga igihugu gishyira mu bikorwa remezo ukarebana ya image kigaragaza mu kwakira ibikorwa inama ngari zirimo neza sport ejo bundi nibwo twakiriye inteko rusange ya 2023 ya FIFA ukareba turi kwitegura igikombe cy'isi cyabakanyujijeho mu mwaka utaha 2024 ariko uko guseta ibirenge kuki navuga ngo dukerensa amahirwe ahari yuko dufite ishoramari ishobora kungukira yabatwe n'igihugu ariko tukakomeza kugenda biguru ntege Tony nkeka ko biraza gupfira muri ya myumvire y'abayobozi njyewe mbona ko batumva neza umurongo igihugu kirimo kuko baramutse bumva umurongo igihugu kirimo ntabwo twaza kubona umupira cyangwa se ntabwo twaza kubona siporo imeze gutya kandi nanone dufite urundi ruhande navuga ngo ruri hejuru mu bijyanye n'ibikorwa remezo ndetse no mu bijyanye no kwakira amarushanwa byombi byakagombye kuba byibuze bijya kungana nubwo bitangana ariko ukabona ko structure irahari structure y'umupira irahari structure ya siporo irahari amakipe yacu arakompetari itabira amarushanwa aragira gute kuko nkurikije uburyo aritabira gusa ibyo gukompeta warubivuze neza urakishe urabyishe aritabira gukompeta byo byihorera naho ngaho nyine tuzagera ukabona twakiriye bar mu makipe umunani nta rega nta patriot irimo nubundi niko bijya kumera ni umukino umwe regular tashye urumva ko ngaho abarimo ikibazo ukibaza aho ipira ikipe yemerewe kureka tubakinnyi beza yashowe maka yabo kama miliyari ariko umusaruro ukomeje kuba ikibazo aho ngaho ntabwo ari ikibazo cy'igihugu igihugu cyatanze byose irushanwa riri Kigali riri mu rugo riri imbere y'abafana ikipe yateguwe amafaranga yatanzwe ariko ba bantu bashinzwe ikipe ba bantu bashinzwe tekinike abayobozi ikipe abatoza n'abantu bashinzwe kugura abakinnyi bose naho ngaho bipfira nkeka ko ni ibintu uburyo urwanda ruri kugenda ruzamuka ku rwego mpuzamahanga cyangwa ku rwego mpuzamahanga uburyo izina rya rwo rigenda rizamuka nicyo kintu ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwo kurebaho uburyo abantu bari muri sport bagerageza kumva neza uwo murongo n'ahandi naza gusubira inyuma nkavuga nti birashoboka ko abantu bari muri sport batazi umurongo igihugu kiri gukoreramo batazi badafite za ndangagaciro zigomba kuturanga nk'abanyarwanda muri sport twumve ko tugiye guhangana mugani tutagiye kwitabira nk'uko wari ubivuze tunakomereje wenda kuri emi ngo ubushake bwa politike ko buhari abanyamupira bo
abanyamupira muri rusange reka nkivuge muri rusange hari umuntu umwe tujya tuganira ugasanga hari ukuntu tutebijyamo wagira ngo abanyamupira bafite ikiraka cyo gusebya igihugu mu buhe buryo nese niba u Rwanda ari rwo ruterwa rutarenze imyaka itatu rudatewe forufe niba u Rwanda rudashobora kwitabira rudashobora kurenga ijonjora ry'ibanze niba u Rwanda ari rwo rudaterwa ikimwaro no kugira zero kuri 12 mu matsinda donc niba u Rwanda niba amakipe yo mu Rwanda ariyo ahora muri FIFA acibwa amande donc wagira ngo abantu muri siporo y'u Rwanda bafite ikiraka cyo gusebya iterambere igihugu kiriho igihugu cyakira neza ibikorwa bya siporo nicyo kitwara nabi mu gihe kugura urugero buriya hari ibintu ikiza nuko iki kiganiro turi kugikora mu Kinyarwanda abantu muri FIFA bambabarira bacyumva ntibaze gusemurira abandi kwakiriye inama ya FIFA mu rwego rw'inyenyeri hafi igihumbi habonetse akadir kamwe uzakora ubushakashatsi ndisuri ko ntabeshye iki kintu ko kugura amapoto ajya muri stade regional Nyamirambo amapoto abano bateramo ibitego amapoto president wa FIFA na president wa Republika bazakiniramo amazamu vora urakoze president wa Republika na president wa FIFA n'abakinnyi bakomeye bazakiniramo kubera ko ari ibintu biki harabano bameze nk'abarusahurira mu nduru kuko ko ari ibintu bije diligence hahise aboneka umuntu ugomba kuzana ayo mazamu ku giciro gihanitse uyu munsi ubu turi gukora ikiganiro Ferwafa ihanganye no kumvisha urwiyemeza mirimo ko preforma yatanze ajya kuzana ya mapoto yari iri hejuru cyane paraporo y'igiciro gisanzwe cy'amazamu baramubwira bati genda ugabanye nago yo tuzayakwishyura niba ngo izamu rimwe rigura yarariciriye miliyoni 8 ritarengeje miliyoni 1 na rimwe n'igice n'ibintu nk'ibyo ugiye kubireba neza wabibona so ubundi umanyanga ntabwo ushobora kumva ngo umuntu wabukinze icyumba cya president wa FIFA muri Marriott cyangwa aho yaraye simazi cya mu nama ya coga mu runaka umuyobozi runaka hano yaraye ngo babukinze icyumba ngo ariko ngo wakibukinza kuba gatanu igice ntibishoboka biri gutya bifite umurongo bigenderaho utanga fakture bakakwishyura ni gutyo kuki muri sport ariho hano abo ubunyangamugayo buke kuki muri sport ariho umuntu ashobora kwifata akagurisha igihugu nimvuga ngo akagurisha igihugu byumve gutya umuntu ashobora kwifata gatanga isoko ry'imyenda y'ikipe y'igihugu na mu buryo budakurikije amategeko kandi rwose abantu bakicara bati buriya ni amakosa rwose muri siporo byacu byitwa amakosa nta cyaha kibirimo ubuzima bugakomeye ntagire n'ubi aho niho nakubwiye ko kuboko gukenewemo kutagira integuza ikitwa icyaha kitwa icyaha so ndimo ndakubwira ko muri siporo ikibazo ubu dufite aka kanya na manyanga ariya byara za ruswa kubera ko ipoto urumva ryari rihagaze miliyoni we nsinyira ndaguha ebyiri ubwo bitugika biratanzwe kubera ko imyenda ihagaze miliyari zing we nsinyira ndaguha miliyoni 100 bihu ugasanga 100 n'ubundi ntari kuzazibona mu buryo bworoshye ukamusinyira kubera ko interscore zigiye kuba kubera ko bazidusabye kubera ko dukeneye U17 igomba kwitabira mureke duhamagare tutita attention ibi twigeze kubona ikipe y'igihugu isohoka igasohokana abakinnyi 23 barimo abana nka 4 ba kanaka bigiriye muri vacances ariko bakagenda kuri visa ya equipe nationale ahyose ni amanyanga yakabaye akurikiranwe yavamo ibya ako ngo kuko ibyo muri sport byo rwose baturete ku buryo ari amakosa ni amakosa so ikibazo gihari rero nuko muri sport mwananiwe gutandukanya ikiri icyaha amakosa n'amanyanga bityo uyu munsi ibintu byose mu mwumva bizakosoka byarananiranye ariko ibyaha bihanwe nk'ibyaha ikosa rikabikosa byakema ngira ngo kuri iyi ngingo ni naho dusoreje ikiganiro cyacu cyagarukaga by'umwihariko ku kigomba gukurikira ijambo rya Perezida Kagame risa nkaho ritanga intabaza kuri siporo muri rusange by'umwihariko ku mupira w'amaguru reka mbashimire shimira cyane Eric Tony ukurikiye imfura ku mwanya waduhaye murakoze cyane wakoze cyane nawe nsenyumva Emmy kwitaba ubutumire bwacu kandi n'ubutaha twizeye ko tuzakubona fako bivuga ku gihugu ndahari cyane nitwa Ishimwe Israel reka mashimire mwe mwese mwabanye natwe mu gihe mu kiganiro igihe spotlight kigaruka ku makuru ya sport naho ubutaha tuganira ku zindi ngingo zitandukanye ciao ciao